kuba umugabo yagufata akagufata wambaye ubusa akagukamera akajya kubyereka abandi ni ikimenyetso cy'uko atari umugabo wawe n'Imana. Ifoto y'umugore wawe wayishyira ku mbuga gute? Kabiri. Ese wabona umwanya wo kujya gufotora ifoto y'umugore wawe ukayohereza undi? Ako nagahoma munwa. Hari abagore bajya kuri YouTube bakavuga ubuhamya, nkumva abo bagore bafite ubugoryi, nkumva abo bagore bafite ubucucu mu mutwe, ntabwo ntukanye, nkumva abo bagore ibyo bari kuvuga ntabwo bafite indangagaciro z'ababyeyi. Uri umuntu w'umudamu kandi nyambibona kuri YouTube. Umuntu akaza ngo jyewe nasambanaga n'abagabo 12 ku munsi. Iduzeni y'abagabo. Tinasambanaga n'iduzeni y'abagabo 12 ku munsi. Uri umubyeyi. Ufite abakobwa nabo bafite 23, 24, 25 batereta. Urumva uri gushaka bakwe? Uw'Imana itarishinja nge nari mushinja. Ahubwo icyo mushimira ni iki? Ndamushimira ko yatangiye Imana yamuhaye inzozi zo gutangira za unitepu akayitangira akaba yigejeje ku isi hose. Nashimyiriye abaruwa umuyobozi wa RDB yanditse ngo kandi inzego z'umutekano zirasabwa gukurikirana umuntu wese wazana umutekano muke mu itorero za unitepu. Oh yes, reka nizere ko gahunda zimeze neza, reka nizere ko ukomeye cyane muri amahoro ukurikiye BigTown TV, ibice bitandukanye mudukurikiye muhereyemo abari mu Rwanda hanze yarwo, reka nizere ko umeze neza, utameze neza byereka Imana usenge, nta kindi cyabikemura, nta kindi cyabikemura, senga niba utanazi gusenga rwose, egera abakozi b'Imana bagufashe n'icyo babereye ku isi. Pastor muraho neza? Muraho neza. Murakomeye. Na idigri mini dig. Idigri mini dig. Reka ngusabe twinjize mu kiganiro usenga kugira ngo ibintu tuza kuvuga byose bize kubahisha Imana. Mu izina rya Yesu wapfuye akazuka mu mbaraga z'umwuka wera, tufashemira ibitekerezwa byose mu mutima y'abana b'abantu, tubikubise hasi tubigomorere Kristo kugira ngo izina rya Yesu rishyirwe hejuru rikore mu mitima y'umuntu wese uzumva iki kiganiro. Ukeneye ibisobanuro azumva ibisobanuro bizima, ukeneye gukira azakire, kandi abantu barushaho kwiyubaka mu buryo bw'umwuka bubaka n'ubwami bw'Imana, bakira ibikomere kandi birinda ibyaha n'ibisa nabyo. Turasengeye iki kiganiro kugira ngo imbaraga z'umwuka wera zigiherekeze mu izina rya Yesu. Turamenaguye, turashwanyaguje imigambi yose ya Satani n'imbaraga zose zitari z'Imana kugira ngo imbaraga z'Imana zirusheho gushyirwa hejuru mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Pastor murakoze, munyinjije mu kiganiro neza, nakurikiye isengesho. Muravuze ngo umwuka wera womore ibikomere. Ndabikunze cyane ku mwuka wera. Hari abantu bakunda kubyitiranya, twabona umuntu asengeye umuntu akavuga ngo uriya muntu harimo umwuka wera. Umwuka wera uya mu muntu? Umwuka wera ujya mu muntu? Nahuye n'abavuga butumwa benshi bo kuri BigTown. Uyu wenda aza kumenya mugenza gutera umwuka wera ajya ku muntu, ajya mu muntu, ajya mu muntu. Bibiliya ivuga ngo umwuka wera ni Imana imwe mu butatu. Imana Data na Mwana na Mwuka Wera. Yego. Imana Data na Mwana ari we Yesu Kristo na Mwuka Wera. Umuntu rero w'umukristo wese agomba kuba yizerera muri ayo mahame atatu, yizera Imana n'Umwuka Wera, hanyuma n'Umwana ari we Yesu Kristo. Byose bikaba Imana imwe mu butatu. Uhakanye Yesu ugahakana Mwuka, wemeye Yesu ukemera Imana niwemere Mwuka Wera, ntabwo ubuze Imana. Hanyuma wemeye n'Imana ukamera na Yesu ntiwemere Umwuka Wera, ntabwo ubuze Imana. Umwuka Wera rero ni Imana imwe mu butatu. Biravuga ko kera yajyaga ku bahanuzi bibiya muri mu isezerano rishyashya akavuga ngo azatura mu bantu, agendere mu bantu, akorere muri twe. Mwuka Wera atura mu bakristo, akagendera mu bakristo, agakorera muri bo. Igisubizo cyawe nicyo. Yego. Impamvu nkubajije intyo, uri umwe mu bantu hano mu Rwanda nzi neza nashidikanya ko basengera abantu bagakira. Impamvu rero nari nkubajije, dufite impano zigiye zitandukanye, ndabizi ndanabyemera. Ushobora kuba ufite impano yo gusengera umuntu agakira, ushobora kuba ufite impano yo
ipfundo ntabwo ari ushobora yego ugomba guhamya ibyuzi bifatika ibyo uvanga urashobora ukareka kubihamya ahubwo vuguti usho usengera abantu bagakira usengera abantu bagakira mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu impamvu nanimvuze uri ya mwuka wera ubundi burabigenda bite ku buryo uba ufite iyo mpano yo gusengera umuntu akire njyewe nabigerageza bikanga ubibiraba ngo imana nimwe n'umwuka wera numwe sibyo igabira rero umwuka ubundi impano bazita impano z'umwuka kuko umwuka ni utanga impano ni utanga impano atanga rero umwuka wera rero atanga impano ku bantu bamaze kubyarwa n'umwuka uko ashaka ubwo ntabwo wabaza ngo kucyuri umuhaye impano yo gukiza uriya ntumuhaye impano yo gukiza kucyuri umuhaye impano yo gukora ibitangaza uriya ntumuhaye impano yo gukora ibitangaza kucyuri yabaye umwigisha giye kwigisha bikananira nkaba umuhanzi nkaba umuririmbyi muhimbyi w'indirimbo atanga impano uko ashaka kandi agatanga impano z'uburyo bwose nta umubaza rero ngo ko wazitanze gutya cyangwa kukinaka wazihaye buri muntu wese wahamagawe abafite impano nubwo ariko iyo habayeho kuyisengera no kuyikoresha irakura impano ikora ari uko wayikoresheje wayikoresheje nubwo ngo iyo ufite isuka uramusuguza isuka ukayifata ukayibika cyangwa se ukayihingisha iminsi itatu ntihinge irushaho kugimba ubugi buyishiramo impano rero kugenda ukora ukugenda ikora ni kugenda ikura ukugenda usengera abarwayi niko impano igenda ikura igwiza imbaraga ukugenda uhanura niko impano y'ubuhanuzi igenda ikura ukugenda ijambo ry'Imana riri gukoresha ibitangaza ubona abakira wumva amashimwe wumva ubuhamya niko bigenda biza uko bwije uko bukiye turashishikariza abantu bafite impano rero kuzikoresha kandi umuntu ashobora gutangira yumva atanabyumva abyizera gakeya ukabona kimwe kirabaye ukizera ikindi bisaba rero iyo wamaze kwibona mu impano wegera abanyempano ukabigiraho bakakurera ukumvura bikunze warangiza Imana ikagukoresha ku rugero ruhambaye hari ikintu umuntu yakora wifuza impano ariko utayiyumvamo kugira ngo kirahari cyo umuntu yakora icya mbere ugomba kubanza gukunda abanyempano iyo ushaka gukora umwuga witangaza makuru ubu hari abantu bazaba bari kwiga kugira ngo bazabe abanyamakuru kuko bakunda itangaza makuru bumva ari nibyabo hari na kugira ngo uzakore ibintu bijyanye na mate ugomba kubanza kwiga imibare no mu bintu by'impano rero kugira ngo ugire impano Imana izaguha izo mpano ugomba kubanza gukunda abanyempano ni ihame rya mbere wakubona ababwiriza ukumva ni byiza ukumva ufite inyota Imana ikazaguha impano yo kubwiriza wabona umuntu akora ibitangaza ati nanjye Imana izankoresha ishyaka mu mpano habamo no kugira ishyaka iyo ukijijwe ukumva ufite ishyaka ryo guhanura ushobora kuba umuhanuzi iyo ukijijwe ukumva ugize ishyaka ryo kugendana n'abanyembaraga ubu munyembaraga iyo wicariye rero ukumva bitaryoshye atari ibyawe ntushobora kubigira birivuga umugabo witwa Elisa yari umuhinzi mworozi ariko kuva ku munsi yaboneye Eliya amanuye umuriro ku musozi wa Karumeli ahamagaye umuriro ugatwika ingabo 50 zije kumufata inshuro ya mbere n'iya kabiri yavuze ati uyu mugabo urimo umwuka w'Imana yaramukunze rwa rukundo rwo kumukunda no kumukurikirana rumutera kugurisha ibimasa bye byahingaga n'imirima yiwe avuga ati nikonegise ku munyempano rimwe na rimwe wikonegise ku munyempano ugira impano naha kuri YouTube uramutse wikonegise kuri Joseph ukumva ibyo avuga cyangwa undi muntu wabonye Imana ikoresha ibitangaza akakubyara mu buryo bw'umwuka ukamukurikirana amasede ye ukamukurikirana inyigisho ye bisiga wanduye kuko ububyutse burandura umunyempano yanduza undi umunyempano yanduza undi Eliya yanduje Elisa Mose yanduje Yosua mu mwuka uwo mugendana akwanduza umwuka cyangwa akakwanduza ingeso se niba afite ingeso zo kubaha Imana arazikwanduza niba afite ubwitonzi niba afite ijambo ry'Imana genzi umuvugabutumwa hari abantu twatangiye tugendana jyewe batazi kubwiriza yanahagarara imbere y'iteraniro akagira isoni ukabona yagize isoni ariko
uko buge uko agenda abana nanje anyegera ankurikira birangira ari abavuga butumwa ubamwe ni n'abapastoro n'abashumba we amaterane bumvaga bankunze kuvuga ati nkunda Joseph uko abwiriza nkunda uburyo ahamya Imana umva nkunda confidence agira noneho muri uko kunkunda tukagendana tugasengana bakankurikira birangira babaye abavuga butumwa bagira amavuta akomeye barazamuka mu rwego rw'isi no mu rwego rw'amahanga impano rero icyambere ugomba gukunda abanyempano icya kabiri ugomba kwemera guhugurwa kwigishwa kuko iyo ugize impano nubwo wagira impano z'ibitangaza ukagira impano zikora ibikomeye ukiri mutoya mu mwuka yutabonye umubyeyi ukwigisha ngwa kurere iyo ugeze imbere uragwa ukananirwa bikagusha bakumbize bya bintu by'Imana byari bikuryoheye biri gukiza abantu bikakuviramo intambara bikakuremerera byamara kukuremerera ahubwo bikagusha n'abakubonye bose uri mu Mana hari icya gatatu umuntu arasenga mu masengesho niho Imana itangira impano mu masengesho ujya mu masengesho ukabatizwa muri wa mwuka wera twavuze ugasoma ijambo ry'Imana ukagira ibihe byiza ijuru rikakwemera rikagukunda mu masengesho ukuramo igikundiro abantu bakagukunda mu masengesho ukuramo ubwenge wavuga bakagira ngo umva wize cyane mu masengesho ukuramo inshuti mu masengesho ukuramo gutinyuka nese yaravuze ngo uburetwa buzamarwa no gusigwa usigwa amavuta usigwa ibyishimo usigwa urukundo usigwa gukundwa n'abantu usigwa igitinyiro bya noneho byabihe ukagirana ubumwe bwawe n'Imana usoma ijambo ry'Imana unakurikira babandi ushobora kuba umunyempano umuntu rero yigi ashobora kwigisha undi kuba umunyempano nabi birivuga yuko beteri hari ishuri ry'abahanuzi abantu bigi abahanuzi bahuzwaga bakajya mu ishuri bakigisha guhanurwa bagahabwa amasomo bakigishwa kugira ngo babashe Isiraheli ibashe kubona abahanuzi beza n'abanyamasengesho beza abantu bashobora kwiga rero kandi bakabimenya Pastor iyo umuntu avuze ngo iki kintu nyivuze ndi mu muri undakavanga iki kintu nyivuze ndi mu mwuka ibyo bintu bibitaniye bitandukaniye hehe nuba ngo icyo uyu umuntu avuze ngo iki kintu nyivuze ndi mu mwuka abavuze ngo iki kintu ngiha ndakivuga nyivuze mpamanyije n'Imana n'umwuka wera ko kivuye ku Mana avuga ngo iki nkivuze mpamanyije n'umwuka wera ko kivuye ku Mana aha n'abantu bagomba kwitonda sibyo guhagana imbere mu kamwe ngo iki nkivuze ndi mu mwuka niba ukivuze uri mu mwuka n'ikidasohora sibyo kandi ukisa ubuhanuzi kizagusha wa wundi ukibwiye ikuvuga rero ngo nkivuze ndi mu mubiri Pawulo nawe hari aho yandikaga mu nyandiko ziwe noneho yamara kwandika akavuga ngo ibi ngibi mvuze njya ibinanditse mbyanditse n'ukuboko kwanjye biva ngo akandika inyandiko z'umwuka wera muhaye yajya gusoza ngo iyi ntashyo niyo ukuboko kwanjye cyangwa se ibi mbivuze nkanjye Pawulo hariya yabaga ari mu mubiri yabaga atari mu mwuka ndaza kugenda ngera ku ngaruka mu bantu bafite impano zimwe na zimwe mugenda muhura nazo kuko abanywa abantu bapinga batemera ibyo muvuga bakuvuga ngo umuntu yakije umuntu atubukize umuntu ute usengera umuntu agakira ate ahubwo reka nirebere wa muntu wabyihatirijemo akavuga ngo ndumva mbonye impano yo gusengera arwaye byaba byiza agasenga atandukana ate na wa muntu impano Imana yihereye impano nta bushake na bumwe yagize ega umuntu wese wavutse ubwa kabiri akizera Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza ashobora abafite isezerano cyo kuba yasengera abarwaye kuko biri yavuga Matayo 10:28 na 28:10 ngo nimugende mubwirize ubutumwa bwiza abizeye mubabatize mukize indwara mwirukana abadayimoni muzure n'abapfuye gusengera abarwayi n'itegeko rya buri mukristo ntabwo ari itegeko ry'abanyempano sibyo abanyempano n'imbaraga ziri hejuru y'izindi imbaraga hari ugusenga kuko umukristo wese ashobora kurambika umuntu y'ibiganza agakira ariko hari no ubifitiye ububasha ufite impano noneho idasanzwe wahawe n'ijambo ry'Imana ko ufite impano yo gukiza indwara mu buryo bugaragara
mu buryo bugaragara nkanje ahantu duhuye hose aho nyuze haba ari mu Rwanda haba ari mu modoka mpura n'abantu babambira ngo waransengeye narabuze urubyaro ndabyara waransengeye ndwaye ndakira waransengeye urugo rwanjye rwarasenyutse rurubakwa waransengeye umwana wanjye agiye gupfarazuka waransengeye ndi mu bitaro cyagiye twaje kukureba hana ibyo kuba abantu bagenda babivuga ni ibimenyetso binzamura binkomeza byerekana yuko kuko hari ibikorwa bibaho bibaho ariko n'umukristo wese ashobora kuba yasengera umuntu agakira iyo rero ni impano iri hejuru nkuko buri mukristo wese aba afite umwuka wera sibyo ariko si umunyamwuka umuntu wakijijwe wese aba afite umwuka aba afite imana data afite imana mwana afite n'umwuka wera muri we ariko noneho hashobora icyo kwitwa umunyamwuka ni iki ni umuntu wuzuye umwuka wakijijwe noneho wuzuye umwuka birenga ibyo umwuka usanzwe utuye mu bantu bose ahubwo yinjira mu mwuka z'ambaraga z'umwuka wera zimukoresha Ezekiyeli 37 na gatandatu na karindwi Imana yamweretse amazi asohoka ava mu rusengero Imana ibwira Ezekiyeli ngo yakandagiremo ngo yakandagiyemo amugera mu rukenyerero ngo yongeye yakandagiyemo amugera ku mumavi ngo uwamwerekaga aramubwira ngo ongera ukandagiremo injiramo imbere amugera ngubu umugeze amugera hejuru aha aho yenda kurengerwa aramubwira ngo komeza ngubu umugezi munini atabasha kwambuka ntabwo tugomba kuba mu mwuka wa wundi dufite aho tugarukira tugomba kuba mu mwuka hahandi dusenderezwa umwuka tukazamuka mu mwuka umwuka ukaba umugende munini cyangwa umugezi munini tutabasha kugira gute kwambuka kwambuka bibango rero iyo ugeze aho ngaho umwuka yarenze mu umwuka wera yamaze kurenga mu rukenyerero akaba imbaraga nka zirima nka kuri Imana abwiregeza kiyeri ngo komeza uvogere muri ayo mazi abo umugezi munini utabasha kwambuka ni handi rero umuntu neho asigara akoresha itegeko ry'umwuka byose bikubahirizwa itegeko ry'umwuka hari abantu bakoresha itegeko ry'umwuka ba Petero na ba Yohana bagize kwirembo ryiza rira ni itegeko ry'umwuka bakoresheje mu mpano y'ibitangaza n'umwe itegeko ry'umwuka ikirema kirabasaba bati feza n'izabu ntacyo dufite ariko mu itegeko ry'umwuka haguru kugende Elisa nirwo yakoresheje hari umunsi insoresore zamututse ziramukinisha bati we nta mwuka kurimo nta mana ikurimo acira amacandwe hasi mu itegeko ry'umwuka havumbuka mwe mwidubu ziraza zirabashwanyaguza mu itegeko ry'umwuka rero umuntu yamaze kuzuzwa uwo mwuka akuzuzwa izo mbaraga mu kigiriki baravuga ngo ni imbaraga bita adonamis ni imbaraga ziri hejuru y'izindi mbaraga z'umwuka wera ni imbaraga ziruta ibifa ziri hejuru y'imbaraga z'ibifaru ziri hejuru y'imbaraga z'ibyogajuru ni imbaraga z'ingumba abana ni izo ni imbaraga z'ingumba abana ni imbaraga zikiza abasazi ni imbaraga zihaba zirambura amaboko amaboko yahinamiranye ni imbaraga zifungura ubuzima bw'abantu bwifunze ni imbaraga ushobora kuzura waba uri kugenda hano umuntu arwaye abadayimoni agasakuza ntacyo umutwaye n'imbaraga ushobora kohereza uri hano ukazohereza muri Amerika ukazohereza muri Canada ukazohereza i Burayi ukazohereza muri Afurika zikahagera zigakora imirimo n'ibitangaza kandi uraha izo rero uwamaze kugera muri autorite y'izo mbaraga z'umwuka wera ntabwo wagira muri autorite y'izo mbaraga z'umwuka wera udasenga Imana ngo wiyirize ubusa utavugana n'Imana udafite confidence aho rero uwo muntu aba yuzi imbaraga z'umwuka wera aho rero uwo rero muri izo mbaraga rero niho ba Petero bageze bajya babafunga bagasenga inzugi z'imbohe zikifunguka igicucu cyabo kigakiza abantu niho natwe turi gusatira muri izo mbaraga kandi natwe dufite imirimo n'ibitangaza n'imenyetso byerekana ko turi muri icyo kirire umuntu ufite impano runaka yo gusengera abarwayi bagakira n'indi zitandukanye ashobora kuyikoresha nka property ku buryo ashobora kuyibyaza umusaruro impano yose Imana iguhaye itabyaye umusaruro ntabwo waba uri umunyempano sinamenye umusaruro washatse kugusaruro mu buryo bwa economy reka ya umusaruro mu buryo bwa economy Imana ntabwo yagutuma nta muntu numwe watumwe n'Imana waguye kugasi yishwe n'inzara asa nabi ngo apfane umubabaro
iyi Imana igutumye iragusupportinga na leta ya na guverinoma y'isi y'igihugu ntabwo yatuma ambasaderi ntabwo ya ntabwo leta yatuma ambasaderi mu kindi gihugu ni mutuma mu kindi gihugu ngo yoye kwibagirwa ko yagiye kuyihagararira kwihagararira ubane leta igutumye uri ambasaderi habari umushahara wanditse waba ambasaderi baba bateguye aho uzaba baba bateguye imodoka uzagendamo baba bateguye ubuzima ntabwo ro leta ya uhagurutsa umunyagihugu ikamutuma mu kindi gihugu ngo ye kumusupportinga iri umunyempano imana ikagutuma nk'umunyempano ubufite support kuko izo mpano ubwazo wumvise ni support Matayo hariya navuze Matayo 28 murongo w'icumi Yesu yaravuze ngo ntimuzajyana imvumba y'urugendo ngo cyangwa imyenda ibiri cyangwa amafaranga kuko umukozi ku murimo akwiriye ibimutunga birasobanura iki niba koko ari Imana igutumye mu kindi gihugu ngo ujye kubwiriza ujye guhanura nugenda ukahagira uri umukozi mwiza ku murimo Imana izaguha ibigutunga Sibyo Imana izaguha ibigutunga Imana izagusupportinga uri mu murimo w'Imana neza icyubahiro kirimo urakibona uri mu murimo w'Imana neza amafaranga arimo urayabona uri mu murimo w'Imana neza sibyo agaciro karimo urakagira uri mu murimo w'Imana neza kuzamuka birimo urazamuka uri mu murimo w'Imana neza inzugi zirafunguka ukazibona abana besa barimo umuryango urimo amaviza arimo amazi arimo nta kintu na kimwe wabura ukoresheje impano yawe neza ukajya mu muhamagaro si ngombwa ko Imana igutuma ikubwire ngo dore miliyoni 10 igenda uri umunyempano si na ngombwa ko egirizi gutuma ikubwire ngo tuzagusupportinga ibi nibi aho ugeze uhasanga abantu kandi abantu iyo umaze kubona abantu ubabwiriza kubaha Imana ubabwiriza kubaha Imana ukabwiriza amahame yo gusenga no gukorera Imana bya bindi batanze mu murimo w'Imana bikakubera support bikakubera support nzajya muri Australia nzajya Burayi nzajya Amerika nzajya mu gihugu duturanye hano hafi n'urugero n'impagera rero je ndi umunyempano nzahagarara mu ijambo ry'Imana mvuga ijambo cyangwa nzahagarara mu mbaraga z'umwuka wera mbwirize manuri mbatize nirukana abadayimoni abazabona koko ku Imana indimo bazaza inyuma yanjye nkuko Elisa yagiye inyuma ya Eli nkuko Yosua yagiye inyuma ya Mose abo nibasa rero babiri batatu rizaba ryabaye itorero ryatorero rero rizubahiriza amahame ya bibiri kumushumba kwiri ibigira gute ibimutunga ibimutunga baba Kristo nubigisha neza bazabona kumushumba akwiriye kuba bazakubesha uhagaze mu muhamagaro w'Imana neza amafaranga arimo icyubahiro kirimo ndetse hirya y'ibyo byose harimo n'ubugingo buhoraho ariko rero icyo twabwira abantu nibuca mu gitondo ngo uhite ubibona niyo mpamvu umuntu ashobora gukora umwaka umwe akananirwa agakora ibiri akananirwa itatu agacogora ariko wakwihangana ukazasarura imbuto wabibye kandi hirya y'ibyo ukazarya no ku mbuto z'igiti cy'ubugingo Okay murakoze cyane Pastor ingaruka cyangwa se ibibazo muhura nabyo ku mpano zimwe na zimwe mugenda mufite nizi usengera abarwayi nari navuze kare ingaruka muhura nazo hari no kusengera umuntu rimwe na rimwe akavuga ko bitari byo abandi nabo bahanze bakavuga ko utuburira abantu nizo nge ngenda numva nari nkubajije ibyo ntabwo twabyita ingaruka ni ku butumwa bwubatse ukeretse nange na Yesu nuko bavuze baravuga ngo ni umutware w'abadayimoni cye ntabwo baranyita umutware w'abadayimoni ariko Yesu bavuga ngo ni umutware w'abadayimoni bakavuga ngo ni Bezeburi bo bari bazi n'amateka ya Yesu havuka bati n'uwi Nazareti bati Nazareti hari ikiza cyahaturuka umuntu yakiza abantu avuka i Nazareti umuntu yakora ibitangaza se ari umubaji ari uwo kwa Yosefu ariko mu Mana hakiri uwizeye ku kidendezi Bethsaida cyari gifite amabara z'icyenda ngo amazi yarihindurizaga hakazamo umuvumba cyabaga kizengurutswe n'abarwayi ngo habagamo marayika wakizaga abantu wumvise none amaso akidumba yakwivurunguta na gutya umuntu usimbukiyemo bwa mbere agakira ariko hakiraga uwizeraga agasimbukiramo uhagaze akavuga ati jyewe sinjyamo nta buzima buri muri aya mazi ntabwo yakiraga umuntu uzakira ni uwizera ibyo mvuga
Umuntu uzabohoka nuwizera ibyo mvuga. Kandi jyewe inshingano yanjye ni iki? Nukwatura amagambo nk'aya natura ngo ayidigire imini dike. Gukira nino nakubohoka ninonda. Jyewe inshingano zanjye nukwamamaza imbaraga zibonekerwa muri Yesu Kristo. Nkavuga ko ziruta iz'abapfumu, ziruta iz'abarozi, ziruta iz'abakonikoni, kuyo umuntu azizeye ati nkerekana n'imirimo n'ibitangaza by'uko izo mbaraga zankuye hasi zikanshyira hejuru. Iyo ndi kuvuga Imana yankuye mba ndi guhamya ku Imana igifite imbaraga zo kuhakura abantu. Noneho rero inshingano ni izihe? Inshingano za ni izihe? Inshingano z'uwizera ni ukwizera ibyo mvuga akabigiranya n'ibiri muri Bibiliya akizera agakira. Imana ntishobora kuzampanira ko nizereye umuntu nakire, ahubwo yampana ko ntamwizeriye. Nta nubwo Imana yampanira ko natuye ibintu bikomeye, ahubwo yambaza ati kuki wamenye ubudahangarwa bwanjye niwatura ibintu bikomeye. Natura ibikomeye ukabyizera ugakira. Hari umutware w'abasirikare yagiye kureba Yesu asize agakobwa ke karwaye kagiye gupfa. Ahageze agakobwa ke karwaye kagiye gupfa asanga Yesu yaragoswe n'abantu benshi, amwe ati mwigisha agakobwa kanjye kararwaye ngasize karembye kagiye gupfa. Yesu ati bure ashobora kuba yaramubwiye ati buretse ndaje gatoya, amwe ati wikwirirwa ugeri wanjye wowe tegeka ndasanga kakize. Ngo ategetse Yesu amwe ngo bikubere uko wizeye, amanutse asanga agakobwa kakize. Hari umuntu rero uzizera ibyo mvuze niba ari business ihita izamuka. Hari umuntu uzizera ibyo mvuze niba afite ahantu yakomangaga ku rugi rufunguke, nahagera asanga urugi rwagize gute rwafungutse. Nahagera asanga urugi rwafungutse. Hari umuntu uzizera ibyo mvuga nahagera niba afite umurwayi, nahagera asanga indwara yagize gute yakize. Hari umuntu uzizera ibyo mvuga, wumvise, nahagera asange kubohoka kwagize gute kwabayeho. Pastor, n'umuntu reka twibutse ikiganiro, ndabona ari kugushaka cyane bakumereye nabi. Ingaruka zirimo kuba umuntu ufite impano ndetse n'umukozi w'Imana usanzwe muri rusange akora umurimo w'Imana adafite imushyigikira, ubwo ndavuga mu buryo bw'amafaranga, ari umukene, ni izihe ingaruka zishobora gutuma umuntu w'umukozi w'Imana akorera Imana nabi? N'imbogamizi nyinshi. Imbogamizi ya mbere urayivugiye ni ubukene. Ntabwo wajya kubwiriza ubutumwa bwiza abana bawe batariye, wabuvuga ufite umujinya, wabuvuga urakaye, wabuvuga utaguye neza mu mutima. Ntabwo wajya mwivuga butumwa, wumvise, urushye unaniwe, urwaye, ufite ibibazo, wagusohoye mu nzu, ufite stress mu rugo, ibibazo byagucanze. Ntabwo ari nkeka, ntabwo waba wishimye. Umuntu ugomba kubwiriza ubutumwa bwiza agomba kuba anezerewe Imana. Kabiri, agomba kuba afite fiyeri y'ibyo ari kuvuga, afite confidence z'uko Imana ikiza, afite confidence z'uko Imana ishoboye. Bati Imana yangira kiza, Imana yangira ashobora, Imana hari ibyo yakoze bifatika. Ukabwira abandi, urabwira abantu ko Imana itanga ibiryo waburaye, urabwira abantu ko Imana yubaka umeze nabi. Hari abazakumva bagenzi bawe, hari n'uzakubwira ati yahereye kuri wowe. Iyo Mana utubwira usa nabi yabanjije ikaguha ibyo wambaye, hari abapagani bakubwira gutyo. Kera bajyaga bamfunga bakankubita, baranamfunze inshuro zitari hasi y'eshanu, bakantwara bakamfunga ndi kubwiriza mu mwanda nsa nabi urufuro rwandenze, bakanjyana kumfunga. Umupagana akaza akakugiza nkana akaguye ati iyo Mana ubwira abantu shahu usa gutyo n'urwo rupira wambaye n'ibyo bikweto wambaye, yabanjije ikakugira neza pasite, akajya kwijonora akubwira ngo pasite, ngo bishop. Ati bishop wongeye wagarutse bagufunze, bishop pasta wongeye wagarutse bagufunze. Atari ko iyo Mana yawe nawe ndabona ikenywe. Ati iyo Mana wambaye ibikweto bisa gutya wirirwa uvuga mu muhanda, ati urakenye. Icyo gihe nari mfite na Bibiliya ishaje, rero narabuze amafaranga yo kugura inshyashya. Ati iyo Mana yawe icenywe itanaguha Bibiliya nshyashya yavuyeho igikarito cy'inyuma.
naho bageze kugufata barebyo ntagara nkababwira nti imana yangi zakora ibitangaza bataha bati ibyo bitangaza izagukora sha wagahungu we yahereye wo kuri wowe yahereye iwanyu ariko nkeka ubundi kubwiriza ubutumwa bwiza nta wambwira gutyo wambaye neza oya ni umunsi w'akazi ndi mu kazi sibyo ariko urumva hari ibihamya buri ufashe imodoka mfashe imodoka imwe muzontwara nkagenda nko mucyara hano mu isantere nka parike imodoka mu isantere nambaye costume cyeretse nk'ubu ni yambariye nk'umujeni si nkavamo nkatangira kubwiriza isantere yo mucyara nta muntu n'umutakwihana bavuga bati umugabo twaye imodoka nziza usa neza uje muri iki cyaro hari abatakwemera ijambo ry'Imana bakemera kusa hari abantu batemera amagambo my friend ahisi igeze nta muntu wemera amagambo abantu wemera amagambo n'imirimo ukabwira ngo dore Imana itanga umugisha bakabona n'umugisha watanze dore Imana ikiza indwara bakabona n'abakiza Imana dore Imana yigisha abanyeshuri ukabwira n'abana habana bawe biga dore Imana yanjyaniye abana iburayi ukababwira n'ibihugu batuyemo dore Imana yankijije indwara dore Imana yampaye agakiza ukababwira n'ibyaha wakoraga iryo ni ryo mvuga butumwa rya yidigiri mini dig kukira ni nona ha kubohoka ni nona naho rero imbogamizi ya mbere ivuga butumwa ni ubukene iya kabiri ni ubujiji nubwo bivuga ngo kuba uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byani ko kujijuka iyo usenga urajijuka ha mu mbogamizi iyi mbogamizi ya kabiri y'ubujiji ikurwaho no gusenga ha kuko ba Petero na ba Paulo batsindaga abanyamategeko n'abafarisayo n'abantu bise amategeko bafite za digiri zihambaye bakibaza bakajya impaka babaza ibibazo babisobanura neza bataba abantu ubwenge babukuye hehe Paulo we yari yarize bari abigishwa ubwenge babukuye iyo usenga Imana uravuga bakagira ngo nubwenge wakuye London wakuye Washington wakuye ahandi ari ubwenge from heaven kuko mu ishuri ntabwo umuntu yiga ubwenge ntabwo abantu biga ubwenge kuko umuntu wese waremye Imana yamuhaye ubwenge ahubwo bongera ubumenyi biga ubumenyi bwa bwenge rero ku muntu agomba kugira gusenga kugira ngo Imana imwongerere ubwenge bwa bwenge bwiyongere ku bumenyi Imana yamuhaye imwongerere ubumenyi ubumenyi bwongere ku bwenge na tirere yavukanye akuri imbere y'Imana akora ibitangaza Pastor murakoze cyane turi tukiri ku mpano urugo ni impano y'Imana cyangwa urugo umuntu arutegura kugira ngo rugende neza nayo ni ntabwo ari impano y'umwuka ahubwo ni Salomo yaravuze ngo inka n'imirima n'amatungo umuntu abihabwa n'ababyeyi ariko umugore mwiza witonda umuntu amuhabwa n'uwiteka umugore rero ni impano wahawe n'Imana ariko si impano y'umwuka wera impano z'umwuka wera zifasha mu ivuga butumwa umugore ni impano nayo urugo n'amatungo umuntu abihabwa n'ababyeyi ariko umugore mwiza umuntu amuhabwa n'uwiteka ni impano rero uhawe n'Imana ariko si impano y'umwuka amakandi kanya mbere ikiganiro twaganiraga na umudamu nakoranye nawe ikiganiro hano kuri BigTown TV abantu baramubonye bayikurikira abakunzi n'abafana bayo aragira uti ntandukanye n'abagabo batatu divorce ubwo n'eshatu yambwiye uti mugabo yankoraga itoteza akamfata nka video namba y'ubusa akayishyira ahantu impamvu mbikubwiye ni ukugira ngo mubi byose uze kureba ibibera mu ngo ugire ikintu bimbwiye wabyumvise urwo rugo ubwo impano ihari ni iyihe urumva hari icyo wakagombye kubanza gutekerezamo hari ikintu umuntu akwiriye kubanza gutekerezamo Imana yaguhaye umugabo wa mbere nk'impano iguha umugabo wa kabiri wa mbere murasezerana mu rusengero wenda simbizi niba barasezeranye iguha wa kabiri murasezerana mu rusengero nk'impano akunaniye ikuzanira n'uwa gatatu nk'impano Imana itanga impano y'umugore umwe nicyo gisubizo kuko biraba ngo kuko umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore wa karamata bose bakaba umubiri umwe Nukuvuga ngo iyo utandukanye n'umugore wa mbere ushatse gushaka n'undi wabireka inde
ubundi niko bibiri yivuga niko bibiri yivuga ega bibiri irimo amagambo menshi irimo imirongo myinshi ntiwabura umurongo ugenekereza ukurengera ushaka ukurengera wawe ubona ariko niba birivanguru nibirivanga umuntu azasiga se na nyina abane n'umugore w'akaramata akaramata nuko muzabana itangira ice biri umurongo wa 25 kujya kwa 27 kuko umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore wa karamata bose bakaba umubiri umwe 27 kuko umugabo n'umugore bose bazaba ari mu nzu bambaye ubusa ntihagira ugira isoni uwo muntu rero wahawe muzabana karamata niwe mukwiriye kubana karamata uvuze ubwo bukwe nibwo Imana iba yagizemo uruhare uvuze wa mu busa ariko ubwo ubukwe Imana igira mu ruhare n'umugore Imana yaguhaye ariwe muzabana karamata ibindi rero umuntu yashatse uwa kabiri yashatse uwa gatatu ibyo yashatse uwa kabiri yashatse uwa gatatu ibyo nabyo muza ahubwo uzajya ubibambariza abo bavuga butumwa nabo ibyo ni iby'abapagani si iby'abakristo uwo byaba byarabayeho wani nawe yakwihangana kuko nta wifuza ibyo ibibi ahubwo ashobora kubibura mu kiganiro haro yambwiye ko warubivuzeho ko bibiliya ibivuga ko uzashaka umugore mukajya mujya mu cyumba mwembi mukambara ubusa ntihagire ugirira undi isoni haro yambwiye ko umugabo yamufashe video ari kogera hanze video ayikwiza abantu ndagira ngo umbwire bino bintu bibe kiriya ukundana n'umuntu ari kukureba aho ngaho ni ngombwa kumwemerera kugufata video wambaye ubusa n'undi mwamusanzwe mwisanzuranye cyangwa ifoto burabirana ni ngombwa icyo ni icyaha gihanwa n'amategeko ngira ngo nari bifite urwego rushinzwe gukurikirana abantu berekana ubwambure bwabo bakabishyira ku mbuga nkoranyambaga nta gihe na kimwe tutabona ari bigaragaza abakobwa bafashwe bagashyirwa mu mafoto bagakoreshwa amafoto bambaye ubusa ibyo bintu bihanwa n'amategeko ya Leta y'u Rwanda hanyuma rero kuba umugabo yagufata akagufata wambaye ubusa akagukamera akajya kubyereka abandi ni ikimenyetso cy'uko atari umugabo wahawe n'Imana umugabo wahawe n'Imana ntabwo yajya kwerekana ubwambure bw'umugabo we hanze wahanze ega hariko n'igihe umuntu yanga kumvira Imana ugasanga yobowe n'irari ryiwe ukaba washaka umugore utari mu bushake bw'Imana mugasezerana cyangwa se mu mategeko no mu rusengero mukaba mwajyayo ariko mu gihe gitoya ukabona ibimenyetso byuko urwo rugo Imana itigeze igubwa kubwo buko Imana itabutashye urumva hari ubukwe bujya buba Imana itabutashye pe kuko iturebere n'Imana ikakwereka mu nzozi ikakwereka ko uwo mukobwa umva ukamurota yambaye ubusa ukamurota ameze nk'inyamaswa ukamurota muri kurwana ukamurota ahagaze mu myanda muri tuwarete yisize imyanda ukarota Imana ikavugana nawe mu nzozi ikagutuma hinumwe ikagutuma abahanuzi na ukumva n'umutima wawe ukwereka ko imbere harimo ikibazo ariko kubera irari ry'uko umukunze umurebye cyangwa se waguye mu cyamwara sambanye ukavuka ugakora ukwe kumaranga mutima Imana itaburimo nimugera imbere rizo kamere nizihurira mu buriri umuriro uraka murashwana murarwana murajya muri za devoruse muricana aragufotora arerekana amafoto yawe ni bya bindi ugenda wumva naho umugore mwiza wahawe n'uwiteka mubana karamata ni mukora divorce mubana ma iyarwaye uramurwaza iyashonje muri ihangana iyo mubuze urubyaro murakomezanya iyo mukize murakirana iyo mukenye murakenana none uri ahantu bibiliya rero itandukaniye n'ibindi nuwo nguwo washatse ukamushaka gutyo wiyoboye imana yakubujije ubuhanuzi bwakubujije bibiliya ivuga iki mugihe wagiye mu rusengero bakabasezeranya akaba umubiri wawe biravuga ngo ugenda wihangana karamata mutandukanwe n'urupfu Yesu agarutse ariko rero muri bibiliya iyo umuntu ashaka yumvise atakwihangana karamata hari n'abandi bagiye batsindwa muri bibiliya aba umwe mu batsinzwe muri bibiliya wambaza uti se bibiliya ibamwe batsinzwe ahubwo bibiliya ibamo n'amagambo satani yavugiye mu bantu ibyo waba ubyumva bibiliya habamo amagambo satani yavuze muri bibiliya impamvu yanditswe ni ukugira ngo tujye tubimenye
hakabamo namagambo yavuzwe n'abapagani akangasobanure hasi commentaire bataza kuntera amabuye. None se Satani si wasanze Yesu mu butayashoje amasengesho y'iminsi 40 akamubwira ngo ngaho simbuka ndategeka abamarayika bagusame. Abamarayika se Satani yari abafite agaterura umugati ibuye kuko yabonaga Yesu amaze iminsi 40 atageka ngo ngaho sengera ibuye rihinduka umukati. Yesu akamubwira ngo handitsa ha hari ahantu hari umugabo witwa Birudadi yasanze yubu aramubwira ngo niba ari bice bitanu n'umurongo wa gatandatu aramubwira ngo yu gukiranuka kwawe ntacyo bimariye Imana no gukora ibyaha byawe ntacyo wayimariye mbese ibibi byawe hari icyo byatwara Imana. Ugasanga umuntu yubakiye kuri iri jambo ko ibibi ntacyo bitwaye Imana ariko uriya Birudadi abwira yuba ariya magambo yaje mu ishusho ya Satani ashaka kugira ngo Satani yubu akubirane yubu mu ntambara arimo zibigeragezo yubu yihakana Imana yubu aramubwira ngo hari amagambo yubu yakomeje amubwira ngo naho yanyica napfa niringi gukiranuka kwanjye ndagukomeje sinzikuraho kuba inyangamugayo. Satani azinga amabinga asubirayo aragenda. Iki nicyo bagomba kumenya rero umuntu rero najya gushaka umugore wa kabiri najya gushaka uwa gatatu arashaka ya mirongo akubwira ati Salomo yagize abagore 1,000 akubwire ngo Dawudi byagenze gute akubwire ngo naka byagenze gute akubwire ngo Paulo yavuze gusingombwa gushaka akubwire ati gende inkone ati shobora na akubwire iby'inkone nibindi ibyo rero ntabwo twabitindaho uje nasezeranye rimwe ndashimira Imana Imana izanshobuza urugo rwanjye rukomeze ariko hari imigani y'abanyarwanda bavuga uburi umubyizi mukwe ntako ataba yagize ubundi se kwata utitaye ko mubanye iwa mubanye neza wenda mubanye nabi ntibyakunda cyangwa se bishobora gukunda nabwo ari kugira ngo abone gusebya ubanye neza n'umugabo n'umugore wawe ubundi ni ngombwa kujya gufata amafoto cyangwa video y'ubwambure bwo mubana icyo nagihakanye nakubwiye ngo sibyo ifoto y'umugore wawe wayishyira ku mbuga gute kabiri ese wabona umwanya wo kujya gufotora ifoto y'umugore wawe ukayohereza undi icyo ni iki ibyo ntibikwiriye no kuvugwa ahubwo no kuba turi kubivuga reka tubirikira ako nagahoma munwa hari giye muzatu hari giye ahubwo abanya ahubwo nakubaza ngo ibyo byabayeho byarabaye uwo muntu aracyahari se wakoze ibyo nuwabikore warahari uwo wakoze ibyo arahari nuwabikore yarahari nuwabikore warahari ibyo ngibyo hari inzego zishinzwe kubikurikirana kubikurikirana niba koko barabimukoreye azajya muri ribu ribu izamufasha niba bifite ibimenyetso niba ntabyo nareke kubivuga ahubwo gihe hari ikintu mbona kuri YouTube gikwiriye kugenda neza hari ibintu abantu bavuga kuri YouTube bidafite icyo bimaze ugasanga umuntu ibintu byamubayeho hashize imyaka 20 byaramubayeho akabizana kuri YouTube ariko kumva bari kubyumva biri gusenya society hari kwari nabo byubaka passe no buhamyerega inde no gusangira ubuhamya hari nabo byubaka nabo bisenya bishaka kugusenya bitewe na kondisiyo bigusanzemo bishaka kubaka bitewe na kondisiyo bigusanzemo shuti yange reka nkubwize ukuri wendi bi tuzabihindura ikiganiro ubutaha ni byiza hari ibyaha umuntu hari cyaha umuntu akora kikamenya wowe n'Imana yawe ya nakikubabarira ikakibabarira wowe ni Imana ikakikubabarira nkawe mu kiziranyeho hari n'ibyaha ukora bikazagira ingaruka ku bana bawe cyane ku bana bawe uyu munsi ni ukuvuga ngo hari icyaha nshobora gukora kikazagira ingaruka ku bana bawe hari abantu babuza abagabo hari imiryango nzi yabuza abagabo kubera sheke nyina yagize cyangwa se yuhamya bwigeze kuba kuri se cyangwa kuri nyina bakajya bago n'abana bo kwa naka se yibi ngurube sayibinguru nabana bo kwanaka iwabo bahora barwana nabana bo kwanaka se yakubise nyina ifuni warongora uriya mukobwa nawe yazamukubita ifuni ibyo mvuga biri kumvikana cyane jewe nzu umuryango sibyo nzu umugabo yakubise umuntu ifuni kera n'intambara itaraba nari umwana nari mfite nk'imyaka 8 ariko abana babo bose babyaye hafi ya bose babuza abagabo
akavuga ngo naba kuri wa muri wa muryango bakubitana amafuni bakubitana amafuni hari ikintu rero nunajya gutanga ubuhamya kuri YouTube banzureba abana wabyaye mu rugo kubwo buhamya butazabagira ingaruka bwa ushyize kuri YouTube banzurebe ko ibyo bintu hari icyo biza kumarira abantu pana kuza kuri tubira ngo jewe byagenze gutya na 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 gutya ese umuntu aramutsaje kuri YouTube akatubwira ko yasambanaga n'abagabo 12 ku munsi kandi afite no abana b'abakobwa bari gutereta ubwo yaba ari kubaka abo bakobwa nsubiza ni we mbajije Mbo nago yari ko mpabari imbira iki tubwira abacyumba uri umuntu w'umudamu kandi nyambibona kuri YouTube umuntu akaza ngo jewe nasambanaga n'abagabo 12 ku munsi iduzeni y'abagabo tinasambanaga ni iduzeni y'abagabo 12 ku munsi uri umubyeyi ufite abakobwa nabo bafite 23, 24, 25 batereta urumva uri gushaka bakwe Nje ukuntu mbyumva reka je ubwo buhamya mwumvise byangora kurambagiza iwanyu je apostle Joseph nakumva ko abakobwa bawe nabo bafite ubushobozi bwo kuba basambana n'abantu 12 ku munsi hari abagore bajya kuri YouTube bakavuga ubuhamya abanyamakuru mukabashuka bakakora ibiganiro nkumva abo bagore bafite ubugoryi nkumva abo bagore bafite ubucucu mu mutwe ntabwo ntukanye nkumva abo bagore ibyo bari kuvuga ntabwo bafite indangagaciro z'ababyeyi Pastor twikomereze Oya reka mbivuge kuko utumye mbivuga Wowe uri umuntu w'umubyeyi ufite abana b'abakobwa bari kurambagizwa ukeneye abakwe n'abakazana ukajya kuri utubigogewe ngo nari indaya ngo narasambanye mu gihugu kiniki ngo nasambanye ahanaha ngo narongorwaga n'abagabo 3, 4, 5 ngo none barindwi ngo ku munsi ukavuga nuko byagendaga ubwo ni ubushize bw'isoni ni nka ya mafoto tubona kuri YouTube abantu bari gushaka views ukabona umugabo yicari kumanura ikariso y'umugore biriya ni imitwiko yo gushaka views ibyo rero ababikura bari gusenya society bari gusenya abana babo ejo uzagenda we nk'umujeni ujye gutereta umwana wo mukobwa ni werekana umuyi ngo uyu mwana nuwa wa mugore w'indaya nuwe wa mugore wari indaya wasambanaga n'abagore bangahe uzi kugira nyoko uko yavuga warongoye wa mukobwa wo kwa wa mugore wari indaya uburaya bwawe niba warabuvuyemo wakwicecekeye ariko ubuhamya kugaragaza ko Imana ihari kandi ubuhamya se nukurinda kuba kwasambanaga n'abagabo barindwi umwe yinjira n'undi yinjira umunani ubwo ntabwo ari ubuhamya ni ubushizi bw'isoni ni ubushizi mujye mumenya ko ubwo buhamya mutanga muri kwinjiza views kuri abo babatunze za kamera ariko mwica ubuzima bw'abana banyu bw'abana banyu dufite ibikomere abanyarwanda bakomeretse abantu banyuzemo bitandukanye ubwo buhamya nk'ubwo burasenya uraza kubona bavuga ngo rwose mama turagukunze ugende wirize hari ariko bizagira ingaruka maze kwakira abakobwa benshi nkasanga icyo kibazo barabuze abagabo maze kwakira abantu wase na nyina bagize amateka mabi amateka babuze amahirwe yo gushaka hari no ntakiramwe ngo ngiye kuzimuka mu ntara ntuyemo njye gutura mu yindi nk'umunyarwanda kuko mbyemerewe ati kuko ahantu mvuka n'ubuhamya bubi bwa data na mama ntabwo nabona umugabo kandi koko yari imusavi wabi utaraje gutura igitarama hariya mu cyakabiri ahita arongorwa abona umugabo amateka rero n'ubuhamya bubi bw'ababyeyi bubuza abantu abana bwica indangagaciro z'abana bacu byarangiza bikababuza no gushaka no kubyara bikanabazinura n'umurimo w'Imana kandi wowe nubatunga mikoro ukeneye ko abivuga cyane ariko kubivuga cyane biraza kwangiza akanako nikumvikane nzakagarukaho Pastor murakoze cyane reka dukomeze none turacyari kugana abantu dukurikiye mukunda gusenga mukunda Imana ize ko kino kiganiro cyabaryoheye ndi Arubeni unsaba kuri kamera ndi kumwe na Kibro ndi kumwe na Apostle Yonge ni betu kuganira Apostle n'ubundi nge ndabyizera ndanabyemera hari ibintu byinshi dutunze mu buryo bw'umubiri rwo ndavuga mu buryo buri economic hari ibyo dutunze twahanuriwe n'Imana hari ibyo dutunze twagiye tubona nyine gutyo bikaza mpamvu mvuze gutyo nashaka gusasira ikibazo nshaka kukubaza gushinga itorero ni umuntu wese wakabigize cyangwa ugomba kuba ufite amasezerano n'Imana
hari ugushinga itorero ufite amasezerano ima waravuganye n'Imana ariko hari no kuhaguruka gusa kuko wabonye abandi babikoruka bikora yego ariko ubikoze neza nabyo ubonye abandi babikoruka umufite ishyaka utaravuganye n'Imana nabwo byakunda wenda wamara kubitangira Imana ikavuga cyangwa se wabigeze hagati Imana ikavuga ariko byaba byiza ko wakwinjira mu murimo waravuganye na nyiri umurimo umuntu wavuganye na nyiri umurimo nubwo yagwarabyuka umuntu wavuganye na nyiri umurimo nubwo yaca mu bikomeye abitambuka makagenda nakwishimira ko umuntu yarishinga yavuganye na nyiri umurimo umuntu ufite icyo yavuganye n'Imana abantu barahaguruka bakamurwanya Imana ikamurwanirira umuntu ufite icyo yavuganye n'Imana agera ahantu akabona ibintu ntanzira Imana igaca inzira umuntu ufite icyo yavuganye n'Imana agera ahantu imiryango ikamuta abantu bakamuta ubutumwa bukamuremerera intambara zikamuremerera ariko kuko Imana yavuze ngo mwana wanjye genda utangira umurimo ijuru rikamushyigikira ariko wa undi yabonye nakabikoze na naka kabikora nagera imbere akabiburamwe inyungu bikamunanira arabivamo yigendera igisubizo nicyo uvuze neza uza ati uyu muntu wahamagawe n'Imana nubwo bamurwanya ntago bikunda nubwo yagwa arabyuka gakomeza umurimo ejo bundi nabonye iletere abagabo batandatu bandikiye RGB babasaba ko Gitwaza muri zone tempo yakegurwa ariko RGB ibasubiza itesha gaciri baro babahaye bari abagabo kuri wowe ndabizi neza ko ushobora kubizi cyangwa se sinzi niba ubizi nimba ubizi iri abaro yandikiwe RGB kuri wowe bari abagabo bafashe uti Imani ihamagara umwe ntabwo abantu bicara hamwe ngo bashinga itorero ahubwo bicara hamwe bagiye gushyigikira uwo Imana yabwiye gushinga itorero Imana itu ni ukuvuga iyerekwa n'iry'umuntu umwe umuntu umwe niwe ugira indoto inzozi Imana ikavugana n'umuntu umwe Imana yavuganye rero na Potre na Dr. Paul Gitwaza imaze kuvugana nawe hanyuma ababwira icyo Imana yavuganye nawe kubwaza unitepo arabahamagara Imana yavuganye na Mose Mose ahamagara Yosua Yosua nawe arahamagara abaje rero bose abicaye nubwo mwakwicara mu nama bwa mbere uwazanye igitekerezo niwe visionaire visionaire ni nawe wavuganye n'Imana kuko niwe warose kandi kugera ku munsi utangaza iby'Imana yakubwiye kuzashinga igirize ubu bimaranye igihe cya gihe rero bimaranye kuva ku munsi Imana yabivuze ubu bitwite ubugiye kubyara bari abagabo rero yabahamagaye agiye kubyara Zion kuko yaramaze igihe ayitwite icyo gere y'abantu baje batanga support amafaranga batanze uwagurisha imodoka uwagura kuri konti uwagura intebe uwagura ibyuma uwagura ikindi ntabwo babahaye pass ntabwo babahaye uwazanye indoto wabahaye Imana Igiye nikigera imbere rero bikananirana kuko wahaye Imana uragenda uyishyuze ntujya kwishyuza representant cyangwa visionaire kuko ntiwigeze umuhango akere kuri konti ye wahaye Imana kabiri nunanirwa gukorera munsi yijyo yerekwa umuntu yahawe n'Imana igisubizo gitoya cy'amahoro nkuko Aburahamu na Loti batandukanye umwe akajya ukwe n'undukwe urasohoka ugenda ukora ibyawe nusohoka neza Imana iragushyigikira nusohoka usebanyije Imana ntijyana ntijyana gushinga amatorero n'abasize bashinze amatorero basebanyije nusohoka neza udasebanyije Imana iragushyigikira nubuge banza ugasebanya ukatwara intama ukazana ibisebo ukarwana ukarega uragenda ariko Imana ntigendana nawe igisobanuro rero nicyo natanga uko nabifashe nk'abantu bananiwe gukorera munsi yiyerekwa y'Uwimana yarihaye hanyuma nyine bashaka ibindi ikindi cyo navuga mu gihugu cyacu cy'u Rwanda umuntu wese uhagaritswe mu itorero hari ibirego nukurikira mu birego byose byinjiye muri RDB abapastoro bashwanye barigana harimo ibintu bitatu barigana icya mbere babarega umuntu uko yikubira umutungo amafaranga babarega umuntu uko yikubira umutungo kabiri bazanamwe ikintu cy'amoko bakagihindura iturufu gatatu babaregaga umuntu arubanura abantu ku butoni ngo yimika abantu agahabana inshingano batayifitiye ububasha nta uw'Imana yahaye indoto ikamuhiyerekwa ni nawe yereka ngo uyaba umushumba uwo Mose yimitse
ugomba kumugandukira mu gihe cyose yamwimisa akarambi ako murambika ibiganza akamwishingana abayobora ya 13 mwumvira ababayobora kuko ari bo barinda imitima yayo nyu nkabazayibazwa numva rero ni nayo mpamvu leta RGB yabigenzuye igasanga ibyo inyandiko yabo nta gaciro ifite tubabwire rero batuze bazani tuze mu murimo w'Imana cyangwa se bishyire hamwe nkuko bishyize hamwe bagatangira igabo bishyire hamwe Imana izabashyigikira cyangwa se bace mu nzira y'amategeko hanyuma basabe imbabazi umubyeyi azabagirira neza kuko imbabazi arazifite gababaye ubugira kabiri nangiye kukubaza n'undi kunshuro ya mbere byarabaye baragenda basaba imbabazi baragaruka buriya nta kosa Gitwaza yaba yarakoze byo kongera kubagarura inde Gitwaza aho babariye bwabo bugira kabiri umubyeyi ni umubyeyi bibiri ivuga kubabarira karindwi mwene so naguhemukira mukorana umurimo mubabarira karindwi yana babarira inshuro zirindwi cyangwa karindwi mirongo irindwi ngo karindwi mirongo irindwi ntabwo rero ziragiraho ahubwo ubanza gutekereza ngo ubabarira koko afite imba arashaka imbabazi kabiri ubabarira azikosa yakoze gatatu azahari kurwanira mu bwami bw'Imana ntabwo baharwanira ahubwo barahakirira okay mu bwami bw'Imana ntabwo baharwanira barahakirira kuri wowe nkuwakubaza ikosa waba ushinja Gitwaza mu kumwabira byose ni irihe ikosa washinja Gitwaza ni irihe uw'Imana itarishinja nge nari mushinja uw'Imana itarishinja nge nari mushinja ahubwo ico mushimira ni iki ndamushimira ko yatangiye Imana yamuhaye inzozi zo gutangira za unitepu akayitangira akabayigejeje ku isi hose ndamushimira ko yasapotinze amasengesho mu Rwanda atangiza igikorwa cyiza cyitwa Afurika haguruka kandi amasengesho yasengeye muri ibyo biterane yahagurukije abanyafurika ndamushimira yuko ahageze yimika abashumba atarobanuye kumuko amahoro n'imigisha nibimubeho bimwatiho ndi intumwa mugenzi we mu sengero bundi imbere y'Imana buraba bazanye umwamoko gutemwa kabyaramwe ni turufu babashaka gukoresha ni kibazo gikomeye ya kiganano cyacu kiri kugana amoko muri iki gihugu no mu isoko nta ukiyavuga no mu isoko nta ukiyavuga no mu ikaritsiye nta ukiyavuga oya ibintu biri muri silansiye ni amahoro igihenze ni ukuba umunyarwanda igihenze ntabwo ari ikindi wari umushimiye byinshi yakoze ariko tubivaho gira inama ugira bari abagabo batandatu na Gitwaza ugira inama umugi iyo nayitanze ntibajye gushinga itorero ariko nabwo bagiye neza cyangwa basaba imbabazi iyo umuntu ananiye gukorerwa munsi yiyerekwa ry'umuyobozi ava muri iryo yerekwa amahoro nyiri yerekwa akamusabira umugisha akamusapotinga akajya gutangira iryo iyo bigishoboka kabiri arasezera akagenda kugira ngo Imana igendane nabo kuko Imana ntigiherekeza abasize bashenye itorero kabiri ibyo baca mu nzira y'inteko rusange y'abakristo bagasaba imbabazi itorero kandi nabwo iyo baje gusaba imbabazi ibyo ububishopu n'uburevera barabihagarika baza nk'abakristo baje gusaba imbabazi itoro rikazagenzura rikareba yuko ryazabasubiza yashingana rikabagenera naho bajya gukorera Gitwaza nawe inama yo ntawe inama nayitanze navuze ngo nakomeze Yesu imihigo yo kubwiriza ubutumwa bwiza abari ku isi hose afite abanyamasengesho bamusengera bari muri za unitepu afite abashumba bamukunda tumusengera nakomeze kandi n'igihugu cyiwe cyamweretse ko kimukunda kubera yuko banditsi baruwa berekana yuko itorero Imana yamuhaye rikwiye kuba mwituze nashimye iriya baruwa umuyobozi wa RDB yanditse ngo kandi inzego z'umutekano zirasabwa gukurikirana umuntu wese wazana umutekano muke mu itorero za unitepu icyo ni ikikwereka ko igihugu cyacu gikurikirana kidasenya ahubwo cyubaka tugana ku mwanzuro w'ikiganiro twagiranye reka tugende dutanga conclusion kuri buri ngingo twaganiriye nka pasiteri mu munararibonye rwawe ufite mu gihe umaze ubatse urugo uko byagenda kose ufite experience ikintu kikomeye uri n'umupasiteri wakira ibibazo byinshi by'abakristo uyoboye abafite ingo zasenyutse biki n'ibiki muri experience ufite n'igihe umaze ubatse urugo n'igihe umaze uganira
kuganira nabubatse urugo rwubakwa n'iki ibibazo byinshi wakira bisenye ingo nibi icyambere urugo rwubakwa n'urukundo Paulo yandikira abakorinto ibice bya 13 yavuye ngo urukundo rwihanganira byose haro bizasaba umugabo kwihangana bisaba umugore kwihangana urukundo rubabarira byose haro bizasaba kubabarira umugore nawe akakubabarira urukundo rutanga byose bizagusaba guha umugore bimukwiriye n'umugabo umuhi bimukwiriye urukundo ni rutekereza ikibi bizasaba kudatekereza ikibi cyaba ku mugore wawe no ku mugabo wawe hanyuma icyo nicyo cyuba ku rugo hanyuma ikindi warumbajije hanyuma hari giye binyuramo nyine bikanga ntago turaba marayika hari giye zikomana amaheme hanyuma mugiye mu rugo hari ibibazo ufitanye ikibazo n'umugore cyangwa n'umugabo byakagiye hanze ryari ni bande bagagombye kubimenya k'ikibazo gihari mbere na mbere yuko mu rugo hari ikibazo umugabo agomba guha umwanya umugore we bakakiganiraho cyangwa umugore agaha umwanya umugabo bakicera bakakiganiraho bakanagisengera iyo binaniranye rero bashobora kwitabaza iyo ari abakristo bitabaza pastor ubayobora bakagenda ku munsi wo kwakira ibibazo bakicarana akabaha inama pastor yabasha kugikemura akabaha inama akanagikemura atakibashije yahamagara pare w'umugabo wabaye pare w'umugabo akanahamagara uwabaye marene w'umugabo bakicera bakakiganira iyo byagenze bigeze kuri tapombe ni hahandi famiye y'umugore na famiye y'umugabo batangira kubizamo nta mugabo unumwe unezezwa nuko umugore yajya kumurega kwa sebuku hari abagabo benshi nzi badashobora gukandagira kwa sebuku kuko mu rugo habaye ikibazo hagati y'umugabo n'umugore umugore ahita ajya kurega ateranya abasaza be na banyirasenge nabandi ajya gusebya umugabo umugabo akavuga ati garuka bagasubirana ariko umugabo agashyiraho amategeko yuko atazongera gusubira iwabo akanyamwe ati buse ngiye iwanyu baba banyita iki nagira inama abagore yuko ibibazo bahuye nabyo batihutira kujya gusebya abagabo iwabo aho bavuka nagira inama abagabo ko ibibazo bahura nabyo batakwiriye kujya gusebya abagore babo iwabaho bavuka bakabanza kicera bakabiganiraho hakaba umubyeyi wa marene byananiranye na pare ndetse hakaba n'itorero rikabafasha okay paste murakoze reka ngushimire ku mwanya wa BigTown TV nizere ko atari njye nubwa mbere tuganiriye ariko ntago buzaba ubwanyu ndishimye cyane uganira neza ikiganiro kiraryoshye ku bantu baza kucyumva ntabwo ari uko nakibwiraga tugira abantu ngo ayidigire mini dig ukimbona wumvaga turi buganire nabi numvaga ko hari ibiganiro ntagikunda kuko mbona nta nyungu zibibamo reka tubwire abatwumva ngo ayidigire mini dig sibyo tubabwire ko gukira ari nonaka igikomere cyo kiri mu mutima igikomere cyo mu rugo igikomere cyo gushaka igikomere cyo mu bitekerezo I dig mini dig gukirana nonaka tubwire abantu ko ibitarashobotse mu masengesho birashoboka indwara zirakira abasazi barakira ubukene turaburandura abantu bakura amaboko mu mifuka bakajya gukora tukabaha ikiganza cy'umugisha tukabasengera kikabaherekeza mu izina rya Yesu gisizwe amavuta bagakora bikagenda tubwire abantu ko ari igihe cyabo mu gihugu kirimo amahoro kirimo business usaba ibyangombwa bya business bakabiguha mu gihugu umuntu atapfa kukwiba kubera umutekano mu gihugu winjira muri banki bakaguha amafaranga ugakora reka tubwire abatwumva abanyarwanda nimutinyuke abajeni batinyuke abantu bahanga imirimo ni kumubyenya kwa perezida wa repubulika wacu aho ratubwira ko tugomba kwishakamo ubushobozi tukiyubaka wikumvuga bukubwira guzahumba ufite amasezerano yo kunguka ntabwo arayo guhumba tubabwira rero ko bashobora kuduhamagara kuri 0788 54 11 18 gukira inyatsi na karande ni nonaha gutinya kugakora ni nonaha gukira indwara zananiranye ni nonaha kuva mu bwiza mukinjira mu bundi ni nonaha reka dusenge imana nyagasani imana yo mu ijuru dusengeye iki kiganiro umuntu wese uzacyumva imbaraga z'imana zimubeho ibyishimo by'ijuru bimubeho abantu bazakire babohoke bave mu bwiza binjire mu bundi imirimo y'imana n'ibitangaza by'umwuka wera bizarushaho gukoreka ku bantu bose mu izina rya Yesu Kristo amen pase ndagushimiye cyane ariko iyo nkweto bari bambaye uzi ukuntu yitwa yitwa inkweto zose nizo gukandagiramo none nubwo wabigize umusirimu ariko nyine ko ubusaza nikabura muri iyo nkweto urumva ntago yimenye
Yes, ndabashimiye bari ku cye BigTown TV kiganiro turagishoje ni Arben niyo nsaba kuri kamera nandi kumwe na Kibro niwe tukafatanya kugira ngo amajwi n'abashusho bibagereho neza gatanu ku kandi nizere ko baryohe ni kiganiro niba utarakora subscribe ikore kugira ngo ibiganiro nk'ibi ngibi bitazajya bigucika hanyuma rero Apostle yongwe ndamushimiye cyane ubutanu ndi tuzaganira nganira neza wow nzajya nkwiyamagarira okay urakoze na